ngo runaka yagiye kwiyongeresha amabuno, yagiye guhagarika amabere, yagiye kwikuraho ibinure mu bitugu no kunda, umenye ngo ibi bintu byanga bikunda ukoze igikorwa kitajyanye nuko Imana yaremye, byanga bikunda hari ikintu kibaye kuki ku mubiri. Ndatanga urugero, hari abagore baba badafite n'ikibazo atabuze ibise, wakabwira muganga ati nkigera hano niba ubona umwana akuze uzambage, tera umwana sinshaka kuribwa n'ibise, ariko yibagiye ko bamuteye ikinya umugongo babatera ngo ibinya, yibagiye ko bakase wenda ko bakatu ntacyo kakivuze mu buryo bw'ikoranabuhanga, ariko ikintu cyose cyakozwe mu buryo butari no umubiri n'ubumenyi cyabaye kugira umwana avuke, ngo umubiri ntabwo urabyara. Wenda umwana muganga mu buryo bwa siyansi yasona ko umwana yavuyeyo ibice byatangaga sinyare z'uko ufite inda bikarangira, ariko mu by'ukuri kukubaga bakagutera biriya binya bakagira bati ese koko ba muganga mu nkurikiye muze kunyandikira cyangwa mukore comment, umubyeyi udafite ikibazo, umwana adafite ikibazo, kubyara neza no kubagwa ikiza niki? Abagore b'i Kigali uramaza ngo none se urumva twebwe abanyacyaro babyaye kera, iyo wabaga wabyaye barakwaza ngo wabyaye neza uti ubwo, ariko ubu ngubu rero kubyara neza ntabwo ari ugusunika umwana, nuko umwana na nyina bariho. Abagore b'abasirimu ntibakibyara, keretse wa wundi bikubita yavuga ati kanjye kwa muganga bati umwana araje buretse, ariko wagezeyo hagerayo muganga amubwira, kandi aya mavuriro ngo yigenga iyo ngo wabyaye neza ubu bahombeje igiciro bari gito, ibigutakaraho si byinshi bakwishyuza ikiza. So I just got home from work, and today, for the first time, I dressed fully feminine in public, in the broad light of day. It was to a luncheon at my work, with the board of directors of the theater company I work for. I wore my lemon dress, and my keffiyeh. And you know, it, in the grand scheme of things, might seem like a small victory, but you gotta let yourself celebrate your small victories. 'Cause there's a lot of times when those big ones feel really few and far between. And right now, for me, every little victory I get is one more step that I have taken towards being fully myself, towards not hiding who I am any longer. And that feels like something to celebrate to me. umuntu akagutumira yaguze icupa rye akagutumira, ujye ugenda unywe icyo avuze ukoma amashyi, ntuzashake kuvugira ijambo kuri iryo cupa atari wowe wariguze. Ni amakosa akomeye cyane, kimureka mbahanura, ni amakosa akomeye. Ntuze mu bintu byose bizakuvugwaho kugeza ushaje, ntuzavugira ijambo ku nzoga zitari zawe rwose, ni amakosa akomeye ubukoze. Nushaka kuvuga ijambo uzarigura ritereke, utumira abantu babwira uti niteretse muze mbabwira iyo nshaka mvugisha. Hako abantu mushaka guprofita, umuntu yazigize n'iki mukaba ariko mutangira ngo urumva ngo igitekerezo oya, ahari ikiba kikureba no gukoma